Mwumve mbabwire. Umva we, mada itonde utankora. Muranyura. Ariko Mana yanjye, buriya Dina yari agamije iki koko kugira ngo urebe bino bintu? Buriya ngiye kuzarinda nicwa n'agahinda, agahinda gafite kanunure ngo ni urukundo. Mana yanjye, ariko nta kundi, nanjye nakunze cyane ndakabye. Aha. Ubwo mbese ubwo bigaragara ko yampengeje umufuka, ariko. Ruvuvu TV turabizi, uruwa mbere ni ruwo rwacu. Brada, kwara ke wabaye iki? Kandi wasanga nta kintu batuzana. Sha, nakabaye nabazaniye, ariko nahuye n'ibibazo. Batubwiye se ikihe kibazo? Suzi wa mukobwa twahuye turi kumwe witwa Dina, nkeka ko umuzi, twahuriye hirya turi kumwe, uriya mukobwa yanyanze twakundanaga. Wa Dina, Dina, Dina mwakundanaga? Dina zimwe nakunze kuhasanga na hariya hirya. Ibyo byanyu, uyu muryango tuzira iki? Ese ni ubukene yampegeje umufuka? Nanjye simbizi, uno muryango wanjye sinzi ibirimo cyangwa ni ibya kera. Nta mukobwa nyine bigaragara ko yabonye ufite amafaranga, kubona nawe namuhamagaye aho kugira ngo mvugishe neza kuko arasanzwe amvugisha, arangije arantuka. Sha, Dina, Dina, Dina nzi wazaga kugusura hano, araza mbona turapfa agenge njyewe urambona icyo nagukorera gusa nyine komeza ube wihanganye, ariko arambona. Ndabizi, muri bashiki banje ndanongwana sha, ariko Mana, bashiki banje barankunda, Mana, mfite n'icyo nabitura yewe Mana, ariko Imana izabafashe bazakunde cyane kuko urukundo. Sha, nari nkukumbuye. Yego. Nakumva ukuntu njye nimukumva. Oh my God, sha, ndagukunda cyane. Oh no. Baby, uzi ukuntu nkukunda? Sha, urukundo nkukunda. Yego. Sha, ntabwo wabona. Niyo wafata imifuka nk'itanu ukabishyiramo. Imifuka? Itanu ugashyiramo uri gutsindagira. Ese chéri, ukunda barushyiramo? Olivia! Olivia! Sasa uri kumpamagara iki? Musaza wanjye Dina murakazi. Sha, rwingora mbabarira. Kariya kamurakazi. Si ubundi we, reka tukwereke. Reka ducure. Tuzabigenza ariko dushaka ukuntu tuzakabona tukagakubita. Aho tuzakabona tuzagakubite. Byihorere, aho tuzakabona igihe kazabona. Ni ikigereranyo. Oh, ikigereranyo. Cy'urukundo nkukunda. Okay. Ariko nanjye ndagukunda cyane. Ese buriya iyo turi kumwe mba numva isi ari iyanjye, ijuru ari irya, mbese ubu mba numva nageze mu ijuru ntapfuye. Nyine ni bya bindi bavuze ngo yuko tutari rurema ngo twigenge. Yego. Yibaye ndi rurema ngo nigenge. Njye nabikugabira pe. Wangabira nk'iki? Isi n'ijuru bikaba Ese ibyawe. n'ijuru bikaba. Oh chéri, uzi ngiye buriya rero mba mbona iyi si turimo, ah, si ntanzi, ariko njye nkuhaye ijuru nubwo ntaritanga, ariko ndariguhaye. Koko se? For sure. Ah, sha. Kantegereze ndebe. Ndariguhaye ijuru nyine, ijuru nkuhaye ntabwo ari ririya ryo hejuru nyine, urabizi ko nyine hari ukuntu umuntu atura mu ijuru rito. Ijuru rito rero nkuhaye ni rya rindi ryo gutuma uhora wishimye. Oh. Nkakurinda ibikubabaza nyine, urumva ibyo kukubabaza wapi mu buzima bwanjye, tukazajya duhora twishimye. Baby, ngiye kuguha impano. Urumva? Ubu witeguye kuyifata? Ahubwo reka nkumvirize iyo mpano. Oya, wihumiriza, reba, kuko ngomba kuyiza no kuyireba. Iki ni igiki? Uyu ni umutima nkwihereye. Oh, murakoze cyane. Wishyiraho disi we, oh no. Umva ukuntu umutima wanjye utangiye gutera. Urawakiye ariko? Ndabiwakiriye cyane. Umva ukuntu umutima wanjye utangiye gutera, do uri gutera uterera mu wawe, uri gutera uterera mu wawe. Oh my God. Ese baby, ko nkuhaye umutima we, impano wampa ni nk'iyihe ugereranyije? Impano ya mbere ngiye gukura y'iki ni ukugushimira. Kandi. Kandi ko nzakomeza kugukunda, nzaguhoza hano. Imana iyo iza kundema ikandema ari njye utanga urukundo. Asheri, reka nkubaze akabazo kamwe. Nyine urabona hari ukuntu abatipe baba bakundana n'abakobwa, ariko wajya kure ugasanga nyine ukabura ko ukunda, wagera hariya hirya ukabwira n'abandi ko bakunda. Njye ibyo bintu ndabyanga, ujye umenya ko mfuha cyane. Bébé, nanjye so mbara muri icyo cyiciro. None se arega Imana yaravuze ngo wizere umwana w'umuntu avuze, ubona nyine niyo mutipe. Chéri, kandi nawe urabizi ko bisanzwe. Njye muri icyo cyiciro wimbarira, cyangwa ahubwo wowe icyo cyiciro waba ari cyo uba. Subizi ko igihe cyose ariko ari njye ari umpamagara ugasanga ndi tayari tukavugana igihe cyose nkeneye, simbona. Erega ujye umenya ko telefone nazo Mariya, nta n'isoni umukobwa nkawe usifata usiga umwana w'uruhinja mu nzu, ari kurira, yarize, yahogoye. Abantu bashiki Gusa nta bawe. soni ufite. Abantu bashiki bawe. Koma twabuze n'urufunguzo rwo kumukingurira. Bite byanyu? Umusore nawe ari gutereta, niko ma? Mbese byagenze Uri bite ubu? gutereta umudamu ufite umwana. What? Ufite ikihe kibazo se? Niko, bite byanyu? Muje So gukora iki fuck hano? me what? Muje gukora iki hano? Ahubwo wowe, what the fuck? Bébé, bébé. Abantu bashiki bawe. Ahubwo se ndakubaza, Madamu. wumvishe baza Hano bahamagara njyewe cyangwa baje guhamagara? Inde madamu mubona hano? Wowe mama Liyani, wowe tuzi mama Liyani wafashe umwana Mbese- w'uruhinja akamusiga mu nzu. Afite umwana se? Mama nde? Afite umwana? Niko. Uraho uri gutereta utabizi ko afite umwana. Mama Liyane? Mama Liyani. Subiramo numve neza, ntabwo ndi kukumva. Mama Liyane. Urabizi neza? Eh, ndabizi neza cyane. Umwana ari kurira, yahogoye, ngo nawe uri gutereta. Nawe urabona ari mama Liyane ra? Ni mama Liyane. Sha. Mama Mukanguka. Liyane. Mwasinziriye, ntabwo ariwe. Mwibeshye, murumva neza? Uri gutereta ye musubi. Chéri, tuza. Oya. Chéri, tuza. Muzi biki? Chéri, please, please, buno bwana ntabwo nzi icyo bushaka. Data. We, muragenzwa. Ubwana urabona twebwe turi ubwana tuzi Ese, kuvuga. Nawe umukobwa w'amabere abiri uragenzwa n'iki? Ahubwo Uyu ni mama wowe Liyane. wowe umwana. Mama Liyane. Umwana ungana guca umusige mu nzu, wifate, umwana yarize. Sawa. Mama Liyane. Bati nawe Iyi mikino muri gukina ni bwoko ki? Ni bwoko ki? Ni bwoko ki? Uraza kubona ko ari bwoko ki. Unzi he wowe? Uraza ishi wowe. Ariko nabuze. wowe ndabona Mama Liyane. Mama Liyane uramuzi? Mama Liyane ntabwo umuzi, uhagara nta n'isoni. Umva mada, itonde. Mwumve mbabwire. Umva we. Mwese. Mada, itonde, utangura. Muranyumva? Itonde we, ntabwo Ibintu mukora twakwemera. murabibona? Murabona ibyo mukoreye? Murabona ibyo mukoreye? Tubikoreye isi wankorera. Murabona ibyo mukoreye? Wankorera. Murareba ibyo Tugakubita. Oh, mama Liyane. Wowe. Ahubwo tumenyere, tumwereke, tumenyere wowe. Mama Liyane. Wowe uzamwereka. Wanderetse nta se wakubwiye ko nabuze ugeze abasore? Kuri chéri wanjye ubu uje kumunteza. Umuhungu nawe ngo urawutereta nawe, cyangwa ni wowe uri kumutereta? Mfite amayeri menshi ukoresha. Oya, ni wowe uri kumutereta nabi, ni wowe uri kumutereta. Wamuhura. Ntabwo umuhungu yateretwa n'umukobwa. Umukobwa ejo bundi ubyaye. Niba ari nyoko wabyaye, naho njye simbyaye, uzabaze. Mama wawe wabyaye umukobwa nkanjye yawe. Naho njye sinabyaye, n'uwabatumye ngo ni mama Liyane wawe. Mama. Urumva neza? Umuhungu ngo ari gutereta nawe. Oya, ni wowe uri kumutereta uriya muhungu. Undi munsi mwaba biciye. Agasugar mommy. Ya mommy mundebe, ndeba we. Sugar mommy, ewe turakomeye. Katarashinga ibere gashaka iki? Ni weho. Wicara ko iki? Mama Mariyane. Umva. Ase mama Liyane mumuzi he ku buryo munyitiranya na mama Liyane? Wowe mama Liyane turakureba. Njyewe? Wowe kuva Yewe. kuva wafata umuhungu wacu ukamubera, ntabwo tuzigera twemera kubana mu buzima no mu maraso, umubabaza kuri. Okay, muri bashiki ba Kamugi, muri bashiki ba Kamugi. Kamugi, Kamugi, my brother, it's my brother, my love. Muri Nta musore n'umwe tuzigera twemera kubana nawe. Ubwo muri ku ihorero nyine kuri musaza wanyu kubera ko namwanze. Ibi tugukoreye ni bike, uzabibona madamu. Okay. Buryo bwose ubu bukobwa ni bucuti bwa Kamugi. Ko ni nayo yayo buranyemeje.